These guys, I will have the... I didn't have to fill anybody's shoes. So I'm sure there are people out there who don't have to fill my shoes. nongeye kuguha ikaze kuri wowe ukunda Beacon of Hope Magazine TV uradukurikira buri munsi ntusiba gukurikira imbwirwaruhame tubagezaho hano ntusiba gukurikira ama interview tubagezaho hano ndabigushimiye cyane ngo ikaze nanone kugira ngo twumve aya magambo bayavuzwe n'abayobozi mu ngeri zitandukanye baba abimbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abandi mu buryo mpuzamahanga tugera duca ama interview ndetse n'imbwirwaruhame baba baragiye bavuga nitwiringe Imana Patience rero reka ndeke gutinda ubundi nguha ikaze tuganire tugiye kumva amagambo yavuzwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ubwo bari mu kiganiro na Ibrahim mu cyo bita Mo Ibrahim Foundation angaha n'abantu bahabwa umwanya baba bari muri iyo summit niko navuga bakabaza ibibazo ushobora kuba ujya wibaza ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika atekereza kuzabaho gute umunsi azaba atakiri perezida w'igihugu cy'u Rwanda Niki kibazo rero bamubajije kirahuzwa n'ikindi kibazo wenda bamubazaga uburyo atekereza ku bijyanye n'uzamusimbura ku butegetsi ibi byose tugiye kubivugaho uraza kumva icyo azakora cyangwa icyo yifuza kuzakora nyuma yuko abaye umukuru w'igihugu naba atakira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda icyo yifuza kuzakora reka ndeke gutinda ubundi tugendebera ko wakoze subscribe rero niba utarabikora uhita ubikora ukibyibuka we wamaze kubikora ndagushimiye cyane reka tugende aha umukobwa hano muri South Africa aramubaza ikibazo reka tubarwe duheraho. Good afternoon everyone. My name is Nomashu Bingume from South Africa. I work as a consultant for the Department of Trade and Industry. Umukobwa hano ati nitwa ndi wo muri Afrika y'Epfo ati nkora akazi k'ubujyanama mu kigo cya leta gishinzwe ubucuruzi n'inganda ati ikibazo cyanjye rero ndashaka kukibazanya kwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda mbibutse ko imbere hari Mo Ibrahim hakaba ndetse na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame reka twumve ikibazo mubaza rero. And my question to His Excellency is what is your succession plan for Rwanda? And if that succession plan includes changing the constitution and running for a 10th term, how are you going to ensure that you don't fall into the pitfalls of the predecessors that have stayed in power very long, who started off delivering for the people and then somehow forgot or that got lost in the... Okay, question. Iki kibazo kirimo ibibazo bibiri mbanze mbivuge wenda muri kimwe mu gice cyacu cyambere amubaza ati nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda nihe gahunda ufite igendanye n'uzagusimbura mu buyobozi bw'u Rwanda ufite gahunda ki urategura ki ku muntu ushobora kuzagusimbura ku butegetsi ese iyo gahunda yabirimo guhindura itegeko nshinga ndetse no kongera kuziyamamaza mu zindi manda ziri imbere ku buryo ushobora kuzaba wagera nko kuri manda nk'icumi ukiyobora iki gihugu ati ikindi kandi ni gute mwizeza abanyarwanda ko mutazagwa mu mutego cyangwa se mu makosa yabayeho mbere aho abayobozi bagiye bamara igihe kinini ku butegetsi ngo batangiranye intego nziza zo gukorera abaturage ariko bikaza kurangira babyibagiwe cyangwa se bakayoba ugasanga baguye mu mitego yo gukora ibindi bitandukanye nabyo ubwo arahuza nako musanga abayobozi bajya ku butegetsi bakaza bavuga bati turakora ibi myaka 2-3 hanyuma baza kugera mu myaka y'ibinyacu mugasanga baratandukira bari gukora ibindi kugeza ubwo bitwa andi mazina ati ibyo byo urabivuga iki nyakubahwa katwumve. It's clear. Okay, thank you. Let me answer that. Are you sure you are from South Africa? wumva uri kuvugiramo ni muze Mo Salah namvaye ngo Mo Salah umukinnyi anjemo gute ni Mo Ibrahim niwe wari muvuga ati kibazo cyawe cyumvikanye reka duhe umukuru w'igihugu umwanya agire icyo avuga reka twumvere umukuru w'igihugu icyo avuga kuri iki kibazo uyu mukobwa yaramubaje muri South Africa. Well, first of all, there is the good question of possibility of falling in the pit and we don't deliver as we have been. Umukuru w'igihugu aramubwira ati mu by'ukuri mu bibazo ubajije harimo n'ikibazo cyiza cyane ikibazo ubajije kijyanye no kuba umuntu yagwa mu makosa ati ni ikibazo cyiza kandi gikwiye ati birashoboka ko umuntu ko yagwa mu mutego ntakore neza cyangwa se ntaboneze imikorere ye uko byari biteganyijwe nuko yari abyiteze atariko reka nze ngiye cyo gusobanura kuri iyo ngingo. Well, let me say we have cases where people have not delivered at all and continue and not delivering or
don't deliver and in the end go but leave nothing behind, and that is okay because they have left. ahangaha aravuga ati nibyo koko hari aho abantu batigeze na rimwe babasha kugeza abaturage ku byo biyemeje cyangwa se kugeza igihugu ku byo biyemeje, bakaguma ku butegetsi batageza ku baturage ibyo bakwiye kubagezaho nyine uko babyifuza cyangwa se uko bagomba kubibagezaho, barangiza igihe kikagera bagasiga n'ubwo butegetsi nta kintu gifatika basigiye igihugu. Ariko iyo bagiye nyine biba birangiye, nta kibazo, birangira gutyo ugasanga umuntu yabaye ku butegetsi hari aho igihe kiragera buvuye haragenda nta n'ikintu na kimwe akoze, yaraguye muri uwo mutego wo kutagira ikintu akora kwa. That's fine. But the succession plan is not mine. If it had been mine, in fact, I would not be here now. Ati ikindi rero nakubwira mukobwa wumbajije ikibazo, ntabwo gahunda yo gushaka ugomba kunsimbura cyangwa se uburyo nzasimburwa ku butegetsi ntabwo ari igihe bireba. Ati iyo biza kuba ari amahitamo yanjye cyangwa ari igihe ugomba kubikora, ntabwo nakagombye kuba ndi hano aka kanya tuvugana ndi perezida w'igihugu. I would have left. Nakagombye kuba naragiye. I intended to do. I intended to serve the 2 terms I was supposed to serve and leave. Ati icyo nkubwira kandi cy'ukuri nuko jewe n'ubundi nahoze nifuza yuko ngomba gukorera igihugu cyanjye nkamara manda 2 nkuko zari ziteganyijwe, hanyuma nyine nkava ku butegetsi manda 2 zanjye zirangiye. That had been my intention, and it's clear. I don't have to keep defending myself on it. For me, I'm deep in my heart, satisfied that that's what it was. Until people asked me to stay. So, and even took some time before I accepted, but finally I accepted. And ati rero uko bimeze mu byifuzo byanjye cyangwa se uko nabiteganyaga kwara kuba nava ku butegetsi mu gihe gikwiriye mu myaka muri manda 2, atariko igihe cyarageze biba ngombwa yuko abaturage babinsaba yuko ngumaho, nicyo kintu cyahindutse abaturage bansaba kuguma muri izo nshingano. Ati byantwaye igihe mbere yo kubyemera, ariko amaherezo nyine narabyemeye. Accepted because of some history, the history of where my involvement in the business of politics or even being a leader started from. Ati rero ibyo byose njya kubyemera buriya nafashe igihe cyo gutekereza, mbyemera akenshi bitewe n'amateka yanjye, bikaterwa nuko ninjiye muri politike ndetse n'ubuyobozi. Ati biri mu bintu byagize uruhare mu gutuma nemera icyo cyifuzo cy'abaturage. Murabyibuka yuko mu myaka yatambutse mbere ya 2017 mbere ko amatora y'umukuru w'igihugu aba muri manda ya 2017, murabyibuka ko abaturage basabye yuko perezida wa Repubulika y'u Rwanda yakomeza kubayobora kugeza n'ubwo basaba ko ingingo yamuzitiraga kongera kwiyamamaza ihindurwa n'uva ari ingingo y'101 mu itegeko nshinga, hanyuma bandika icyo bita impapuro nyine zibisaba, babijyana mu nteko no bafata igihe cyo kubisuzuma, basuzuma ubusabe bwabo. Ejo bundi mu kiganiro cyabanjirije iki naho nabivuzemo, aho Louise Mushikiwabo yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga yaganiraga na Al Jazeera, nabwo icyo gihe yabisobanuye neza, avuga ati byabaye ngombwa yuko yicara arabitekereza, byafashe igihe cy'imyaka igera kuri 2, arabitekereza bica mu nteko, byavuye mu baturage bica mu nteko, ajya no mu ishyaka rye muri RPF, nabo barongera barabisuzuma kugeza ubwo nawe abyemeye. Ariko ahangaha umukuru w'igihugu nawe aravuga ati it was not my intention, ntago ari bimwe mu byo nari ngambiriye cyangwa se numvaga nshishikajwe nabyo. Ati ibyo byose nabyemeye bishingiye ku mateka yanjye n'uburyo ninjiye muri politike. Reka twumve kuri gahunda yo kwinjira muri politike. It started from, maybe it should not have been there, it started from the situation I was in even from childhood. Ati iyi nzira yanjye kwinjira mu bya politike n'ubuyobozi byose byatangiye nkiri umwana, aho nakuriye mu buhunzi nifatanya n'abandi mu rugamba rwo gushaka cyangwa se kubohora igihugu no gushaka igihugu kigendera ku butabera. Ibyo bintu byose urumva ni amateka yagiye yikurikiranya aho nisanze mu nshingano muri ubu buryo. I grew up, participated in the struggle, and we were just looking for a country, for rights as other people have, and that's how I got involved in the armed struggle. First was in Uganda, then Rwanda, then
I wasn't doing that to become president. I never even dreamt I would be president. ati rero urwo ruhererekane cyangwa se izo ntambwe zose zagiye ziterwa zishingiye ku kwinjira mu nshingano, uko nagiye ninjira mu by'urugamba, uko nahereye mu gihugu cya Uganda. Urabizi ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yabaye mu ngabo za Uganda mu gihe bafatanaga na Museveni bari muri revolution yo mu gihugu cya Uganda. Ati nyuma biza mu Rwanda, ati ndakubwiza ukuri ntago nigeze nkora ibyo byose nakoraga nshaka kuzaba perezida w'u Rwanda, yewe nta nubwo nigeze ndota ndi perezida. Kumwe umuntu baba bamubaza ngo what will you be when you grow up, urumva what do you want to be when you grow up, nicyo ushaka kuzaba cyo numara gukura. Perezida aravuga ati ntabwo nari gusubiza, ubwo ntabyo avuze, ariko nkurikije uko bivuga ko atigeze arota kuba perezida, ubwo ntabwo yari gusubiza ko yatekereza ko azaba perezida. Hari umunyamakuru witwa niba umu entrepreneur witwa Sayonika yigeze kumubaza ati nicyo atekereza ko uzaba cyo numara gukura, yigeze kumuga ko yashaka kuzaba umupilote utwara indege. Urumva rero nta mupilote w'umuperezida wari kubaho until it actually happened. In fact, even when there was opportunity to be president, I chose not to be. Ati ndabyibuka neza igihe hari nicyo nakwita nk'amahirwe yo kuba nshobora kuba naba perezida, ubwo ni nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ati icyo gihe byashoboka ko naba na perezida, ariko niba mubyibuka narabyanze, ntabwo nemeye kuba perezida icyo gihe. 94 when whatever happened had happened, my party, which had taken it for granted that I was going therefore to take the helm and be the leader, I told them they needed to look for somebody else. Ati nyuma ya jenoside mu 1994 ishyaka ryanjye byari rimeze nkaho ritekereza cyangwa se bumvaga ko ari ngombwa ko ngomba guhita mba perezida wa repubulika, ariko icyo gihe narababwiye nti oya, nimushaka undi muntu wundi uyobora igihugu utari jyewe. I told them that I wasn't prepared for it. Ati icyo gihe narababwiye ntabwo niteguye kuba naba perezida w'igihugu, ntabwo niteguye pe. It's not even what all along I was fighting for. Ndetse nta nubwo ari byo narwaniraga. And at that time I became vice president and minister of defense. Icyo gihe rero habayeho gushaka undi perezida w'igihugu, hanyuma jyewe mpinduka vice president ndetse na ministry w'ingabo. Ubwo murabyibuka neza ko iki gihe nibwo hariho perezida Pasteur Bizimungu mu 1994, perezida Paul Kagame icyo gihe yari vice president akaba na ministry w'ingabo. Nuko byagenze, burya bari bamusabye yuko aba perezida, ariko arababwira ati I'm not ready for that, ntago mbyiteguriye. So later on the president who had been elected then selected to be there in my place had problems with the parliament. They impeached him and removed him. Hanyuma igihe cyaje kugera uwo wari perezida wari watorewe kuyobora igihugu nyine muri icyo gihe yaje kugirana ibibazo n'inteko ishinga amategeko, hanyuma batora kumweguza avaho, ariyo baramweguza ava ku butegetsi. Then they came back to me and said, this time you are not going to say no. Nyuma yuko Pasteur Bizimungu avuyeho nibwo bongeye baragaruka barambwira bati ariko noneho kuri iyi nshuro ntabwo uri buze kuduhakanira, noneho ugomba kwemera ukaba perezida. Turavuze nta kibazo, nabonaga yuko igihe gishobora kuba kigeze yuko nabyemera. Already had some training. I had already found some bearing. So anyway, ahangaha akavuga ati rwose Mo Ibrahim yaramuvuze ati wari umaze kubona na mahugurwa cyangwa se bamaze kugira expertise mu bintu by'ubuyobozi. Undi ati naremeye kuko icyo gihe nyine nari maze kubona icyerekezo, nari maze kugira byinshi nize ndetse no kumenya inshingano, nari maze kuba hari urwego ngezeho mu by'ubuyobozi. So many things happened after that until recent. So succession is going to come out of what is happening in my country, where we have come from, where we are, and up to a point, in fact, today it is as if I've been left to decide when I should go.
ahangaha rero umukuru w'igihugu aravuga ati rero murabizi ibintu byinshi byarabaye kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi hari ibintu byinshi byagezweho, hanyuma ku bijyanye n'uko nzava ku butegetsi nkagera n'unsimbura ati bizashingira cyane cyane ku igihugu kigeze, bizashingira ku aho cyavuye n'aho kigana, ibyo byose ni bimwe mu bigomba kurebaho. Ati uyu munsi rero ati birasa nkaho ibyo bintu birebana no kuvuga ngo nzava ku butegetsi nzasimburwa ne, wagira ngo nabyo byagiye mu nshingano zanjye kugena cyangwa se kuvuga igihe nzaviraho, bisa nkaho byabaye nk'inshingano zanjye nabyo. And I want to assure the lady there that making that decision will not be very difficult. Ariko kandi nubwo ari uko bimeze, ndagira ngo mbwire uriya mukobwa cyangwa se uriya muntu wambajije ikibazo yuko gufata icyo cyemezo cyo kuvuga ngo mvuye ku butegetsi cyangwa se mvuye mu nshingano nari mfite z'umukuru w'igihugu, ni ukuri kose ntabwo bizigera bingora gufata icyo cyemezo, bizanyorohera ndabyizeye. I won't have to, if people were to tell me to stay and I'm not convinced. For example, if I had reached a stage, if I were to reach a stage where, and I won't reach that stage, where people would tell me to continue, when I am one person who, let me not offend people, but ahangaha reka mbivuge mu buryo buri paraphrase. Aravuga ati njyewe nzi igihe cyangwa se mfite ukuntu nshobora kumenya ko mfite imbaraga zo gukorera abaturage, nzi n'igihe nzaba niyumva yuko ntagishoboye kubagezaho ibyo bantegerejeho, ubwo ni mu myaka, mu kwiyumva muri we ukuntu bizaba bimeze muri we. Ati igihe nzumva ntakibishoboye nzababwira ntuje rwose, mbabwire yuko byashoboka niyo icyo gihe baba bakibinsaba. Ati kandi niyo baba bansaba kugumanyaho nyine ku butegetsi, nanjye nzashimangira icyemezo cyanjye, mbabwire yuko igihe kigeze ngo mbashe kuba nava ku butegetsi. Ibi bintu umukuru w'igihugu ari kuvuga byigeze kuba mu gihugu cya Tanzania kuri Julius Nyerere. Bari muri Julius Nyerere, uyu mugabo nawe abaturage n'abandi bo mu ishyaka rye by'umwihariko bari baramuzengeje bavuga bati ntaho ujya ageze, arabwira ati yewe ndagenda pe, barababeshye rwose ndavaho pe, mushaka undi, asiga systeme n'ubu ngubu igihugu cya Tanzania kikigenderaho magingo aya ngaya. I know when I still have some strength to do what they expect me to do, and when it is at that point that I feel I can't do much for them which they expect from me, I will just tell them no. Nibyo navuga mu kanya. I tell them even before they tell them to continue. Ati kandi ndakubwiza ukuri ko icyo gihe nikigera nzanabibabwira mbere yuko banansaba yuko nakomeza. Ati ntabwo nzarinda ko bansaba ngo mbone kubakanira, nza bigaragaza yuko igihe kigeze nkaba nava ku butegetsi. That even if they insist, I also insist on going. So that's how it will operate. But one question here, Mr. President, and please, I'm not flattering you because I don't flatter people, but you really did a lot for this country, and people admire the delivery. Ahangaha Mo Ibrahim ahinduye ikibazo bw'iyo ngingo, tubivuyeho tugiye ku yindi. Ati nyakubahwa rero, ati reka nkubaze ikindi kibazo, ariko ntabwo nshaka kubashimagiza kuko ntabwo nkunda kubeshya cyangwa se kushimagiza abantu mbabeshya. Ati ariko mu by'ukuri mwakoze byinshi ku gihugu, abantu barabibona kandi barabishima, niyo mpamvu mwumvise bamuhaye amashyi kuko bashyigikiye iyi nteruro ivuzwe na Mo Ibrahim. What you have made out of this country, people admire that. Then you have been also a great African leader, paying attention to the African issues, whatever it is, with international, corruption issues, justice issues, climate issues, whatever. You are one of few leaders who are really African leaders. We have some nationalist leaders here and there, but not.
ahangaha aravuga ati wabaye umuyobozi w'intangarugero ku gihugu cy'u Rwanda nibyo, ati kandi wagiye ugaragara mu bantu bagiye bagira ubwitange ku bibazo bya Afurika yose, haba ibibazo birebana na ruswa, ibibazo birebana n'ubutabera, ibibazo birebana n'ihindagurika ry'ikirere n'ibindi ku rwego mpuzamahanga. Mbese ntago wihugiyeho nk'igihugu cyawe gusa, ariko hari abandi bategetsi tujya tugira usanga bari bihugira ku byabo, bagira akantu ka nationalism gusa ugasanga baragarukira iwabo, atari ko warenze kuri ibyo ngibyo katwumva icyo akurikizaho. Not many of them are Africans, because I think if you're African you need to pay attention to all of Africa to earn the name African leader. And but that's going to create a problem, because your brand became mixed with Rwanda brand. Would that make it very difficult for your successor to come and fill in your shoes now? Iki ni ikibazo kitegera cyaramubwira ati ibyo byose wakoze no ku rwego ku ruhando mpuzamahanga n'iki n'ibintu byose wagiye ukora, ibi byatumye izina ryawe ubwo nka Paul Kagame we ubwe byatumye izina ryawe rihuzwa cyane n'u Rwanda. Ati se ibi ntibizagora uzagusimbura? Mu cyongereza ari expression bakoresha bavuga ngo ni to put yourself in someone's shoes, cyangwa Kinyarwanda ntabwo bivugitse, ni ukwishyira mu mwanya w'umuntu. Reka mba ariko mbivuga pana ibyo by'inkweto, iyo ni expression y'icyongereza, ariko ni ukwishyira mu mwanya w'umuntu. Ese umuntu uzaza kugusimbura mu mwanya warusanzwemo, aho ntibizamugora ko ubona izina ryawe ryamaze kuba brand ihuzwa n'igihugu cy'u Rwanda? Reka twumve icyo umukuru w'igihugu abivugaho. You'll be seen now like a father of the nation. You know everybody in the world. You led the country. You managed this transformation. Would that not be a difficult transformation? Aha Mo Ibrahim akomeza nyine amubwira turabona abantu bagufata nka father of the nation. Father of the nation ni nk'umuntu wahanze igihugu. Reka bari ko mvuga buri gihugu cyose ku isi nta gihugu kitagira father of the nation. Igihugu cyose uzabona cyateye imbere kiba gifite umuntu wari uri head y'ibyo ngibyo byakozwe, nubwo abafite abandi bafatanya mu buyobozi gukora, ariko haba ari head uyoboye. Ingero ni nyinshi, ugiye muri Singapore uramubona uyu musaza izina rye riracitse, ariko ni watumira Singapore imera kuriya. Nujya mu Bushinwa urahasanga ba Mao Zedong, nujya mu Burusiya urahasanga benshi batandukanye bagiye babikora. Nujya muri Amerika urahasanga ba Washington, George Washington. Nta gihugu na kimwe kitigeze kigira father of the nation, umuntu wagihanze wakinaguye, kamba ariko mvuga akakinagura akakivana mu bihe bibi cyari kirimo gicamo, akakinagura kikageraho kigera. Ati ubwo uzagusimbura ntikaza bayeho ntibizamugora. Depending on how you look at it, first of all, everyone has their shoes. Yeah. Ati rero ati ibyo uvuga ibyo nagira nkubwire yuko cyangwa se ngwibutse yuko buri wese agira inkweto ze. Munyemere nkoresha expression yo kuvuga ngo umuntu wese agira inkweto ze, ariko ikoreshwa mu cyongereza bashaka kuvuga ngo ese iki kirenge kirakwira mu nkweto zuriya muntu, kuvuga ngo ni wishyira mu mwanya wanjye urakwirwamo ntibiza kukugora. Aha rero amubwira ati buri wese agira inkweto ze, ugakomeza gukoresha iyo expression. Ati nanjye ntago nigeze ndwana no gucomeka ikirenge cyanjye mu nkweto z'undi muntu, nambaye inkweto zinkwira. No kuvuga ngo nagiye mu mwanya ngomba kubamo, buri wese agomba nawe kuba afite uburyo yipositiona muri uwo mwanya arimo. Reka twumva uburyo bisobanura mu buryo burambuye tutari muri ama expression y'icyongereza. These guys I didn't have to fill anybody's shoes. So I'm sure there are people out there who don't have to fill my shoes, who will do the service required for this country. Ati ndabihamya ntashidikanya yuko hari umuntu rwose ati nkuko nanjye ntigeze ndwara no kujya guhatana n'umwanya wundi muntu ngo nishyire mu mwanya we, hari umuntu rwose nawe uri hari utazigera urwara no kwihata mu mwanya wanjye ngavuge ngarajya kumera nkanjye mu mwanya wanjye. Kandi icyo azaba afite gukora hari uzaza akaba yiteguye gukorera igihugu ndetse no gufasha abanyarwanda icyo bamutezeho akaba ari cyo abasha kubakorera. They don't have to fill my shoes. They have to do what they need to do for the country, and starting from where the country is. I started from a different place. Yeah.
So people ahangaha aravuga ati rero uzansimbura rwose ntazahatane no kwishyira mu mwanya wanjye, azakorera igihugu mu buryo bwe, atangiriye aho igihugu kigeze, nanjye mfite aho natangiriye nawe azatangira aho igihugu kigeze. Ni ibyo ngibyo gusa nta kindi biba bimusaba. starting from where the country is, I think are there, they will be found, and they will build on what exists and maybe continue the brand or take it in a different direction, but nonetheless a good brand. Can We I want ask you, to be a good can I brand. ask you another? Aha aravuga ati rero ndahamya nashidikanya ko abantu cyangwa se uwabikora byanze bikunze arahari, uwo naboneka cyangwa se igihe nikigera kaza azubakire ku bisanzwe bihari, ahindure icyerekezo aho bikenewe, ariko akomeze guteza imbere izina ryiza ry'igihugu. Nta kindi, ntago bimusaba kwihata mu mwanya wanjye ngawuzuremo. That's a personal question. Okay, you get fed up with this, get tired. Sure, Especially working with the African Union is very tiring. it is. I am a witness to that. So what is Paul Kagame's future plans? I mean, you're going to take a... Rero Mo Ibrahim nawe yazanye ikindi kibazo avuga ati okay, reka tujye ku yindi ngingo irebana n'ikibazo cy'umuntu ku giti cye, hanyuma nacyo kibazo cya nyuma mubaza ati se urabona wagiye ukora inshingano zitandukanye, wakoranye na African Union, urabizi n'ibintu bitera umuntu kunanirwa, wagiye ugera mu zindi nshingano uko byagenda kose umuntu arananirwa, ariko umuntu aribaza se ni zihe gahunda zawe as Paul Kagame, nka Paul Kagame umunsi muzaba mutakiri umuyobozi w'igihugu, ati bizaba byifashe gute, urabibona gute? Golf, you're going to take a fishing. Ati se uzajya gukina golf, ese uzajya mu bikorwa byo kuroba, You're going to start a foundation. You're going to... ati se uzashinga fondation, uzashinga umuryango, cyangwa se uzahitamo gukorera mu rwego rw'imiryango mpuzamahanga nko muri ONU n'ahandi gutyo. Nyine tubwira ukuntu uzaba ubona uzaba umerewe mu gihe uzaba utari perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Go to the global stage, do something there, or what? This is a personal question. What do you want to do in future? I have many things to do. One, I will try and be supportive to the one who brings his shoes to. Ati najya nkubwire ko mfite ibintu byinshi rwose byo nakora mu gihe naba ntari perezida, ariko icyo numva ntashidikanyamo nuko nzakomeza gushyigikira uzansimbura, kandi nzaharanira ko atsinda mu nshingano ze. Uwo nguwo uzaza n'inkweto ze yambaye zimukwira, ubwo nakomeje gukoresha terime y'inkweto, ariko ntabwo ari inkweto ngizo mu birenge, ubwo n'uzaba yamusimbuye nyine mu mwanya we. Ati icyo numva cya mbere nzakora, nzamushyigikira, ibyo byo rwose ndabihamya nashidikanya. I definitely want that person to succeed. Okay. So you need to. For my you country. owe something for. Yes, for, absolutely. Yes. There's no question I have to. Right. I owe that. I continue to give whatever little that will remaining in me to make sure I move forward. The second, I'm a very happy person, satisfied person. Ati icya kabiri kandi ndi umuntu wishimye, ndi umuntu nyine unyuzwe, ndanyuzwe bitewe ubwo anejejwe n'ibyo akoze, ndetse arananyuzwe n'ibyo abashije kugezaho igihugu muri rusange. I have my family, which has always comforted me. I always fall back to it for when I have all these frustrations. Ati ikindi kandi mfite umuryango wanjye unshyigikira, umuryango utahwemye kumfasha guhangana na bimwe mu bibazo bibazo byose biba biza, batangiye bavuga ibyo muri African Union uburyo biba bitoroshye. Ati uwo muryango ndawufite cyane, and they give me the support required, and friends and so on. Ati ndetse n'inshuti n'abandi. In the near future, who knows? The children, you later on have grandchildren. So this is going to be a lot of fun. And So no golf for you or no? golf, well, some of them may take me there. Okay. Yes. Mo Ibrahim ati se uzajya ucishamo ukajya no gukina golf n'iki? Ndati byose birashoboka, ukunezerwa. Ati n'uwo muryango n'iki birashoboka ko bazajya banjyana tukajya gukina nyine golf. Because you have wonderful greens here. Yes, but third,
I have always wanted time to myself. I want to almost go back to school, let me put it that way. I always want to. You don't envisage a role in United Nations. hanyuma akavuga ati rero icya gatatu ndifuza yuko nazagira n'ubundi gihe cyanjye noneho kwa kuno umuntu avuga ati I have my time gihe cyanjye nkumva nanjye sindi gutekereza niriya urabona ko umukuru w'igihugu kuva kera kiri umwana muto nk'uko yabivuze yinjiye mu nshingano zirimo politike n'ubuyobozi kugeza n'amaginga ya atahariwe na nimba ntakiri president nzaba ndi gutekereza cyangwa se ndi mu mwuka wo gukomeza noneho kuba mu bintu byanjye bwite. Ati kuba nafata nagahe ko kongera kwiga kuko abahanga bemera yuko nta gihe tutiga ushobora guhita bibaza utari ko nk'ubu perezida azaba yiga iki ariko nta gihe umuntu aba atiga buri gihe isi tuba turimo turiga ibintu byose ni amasomo. Ati ndumva ari uko nguko nabivuga muri rusange. Uyu mugabo Mo Ibrahim ati ariko hari ikintu utambwiye ku bijyanye n'imirimo mpuzamahanga se ntabwo wumva wajya nko muri Loni n'ahandi kuba wagira icyo ukorayo katwumva icyo abivugaho. You had enough. Even if they bribed me, I wouldn't go. Ati ndakurahiye rwose ntabwo najya muri iyo mirimo yo muri Loni cyangwa se n'iyo miryango mpuzamahanga. Ati niyo babishimangira cyangwa se babinsaba ku gipimo kingana gute ntabwo nabyemera. Ngiyo interview y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda aganira na Mo Ibrahim ndetse na audience yari iraho ngaho igenda ibaza ibibazo. Wabyumvise gahunda umukuru w'igihugu ateganya igihe azaba atakiri perezida w'igihugu cy'u Rwanda mu gihe azaba yaravuye muri izi nshingano nuko ateganya kuzabigenza. Ndagushimiye cyane, ugira ibihe byiza, ukomeze unogerwe na programu za Beacon of Hope Magazine TV. Nitwiringe Imana Patience, ntibagirwe kuduha ibitekerezo ndetse na subscribe aho utari wayikora. Mugira ibihe byiza.